Umugabo witwaga Kibweteri yari afite umugore kandi akaba afite n'inshuti ye ku ruhande. Nuko umunsi umwe arabyuka ajya ku kazi. Agiye ageze mu nzira asanga yibagiwe inyundo. Niko guhita asubirayo ngo ajye kureba inyundo mu rugo. Agezeyo asanga wa mugabo w'inshuti ye ari gusambana n'umugore we. Mu magambo yandi ari kumuca inyuma. Umugabo abafashe umwanzuro ati ngombe nanjye nkwice. Wongere ku mugore natanzeho inkwano zanjye. Umugabo baragiye kuri butike ahantu bacuruzaga uburozi. Abaguza uburozi bw'icyatanu. Arataha ageze mu rugo afata igikombe asukamo amazi, amaze gusukamo amazi avangamo bwa burozi. Akimara kuvangamo bwa burozi arashidikanya, ariko se ngo ubu ngubu ngo mbumuhaye ntapfe. Niko guhita afata umwanzuro wo kunywa kuri ubwo burozi ngo yumve ko bwakoze. Ubwo namwe murumva ukuntu byagenze. Abagabo babiri bari bicaye barimo baraganira. Nuko umwe abwira undi ati uzi ibisakuzo? Undi aramusubiza ati ndabizi cyane rwose. Arangije aba aramubajije ati sakwe sakwe. Undi aramusubiza ati soma. Ugatinda kazaryoha. Undi aramusubiza ati kariwe kera nuko wowe utabimenye. No, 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 no.